ariko nge nababajwe by'umwihariko no kubona ababyeyi ndashaka kuvuga ba mama bashobora kwica uwapfa wese ariko uwo muntu apfuye abari umuntu ugiye ariko kwica umwana no kubona umubyeyi yica umuntu yewe ahantu hitwa ikaremo nabonye umubyeyi w'imyaka nka 25 ahetse umwana mu mugongo atera icumu umuntu icyo kintu cyambabaje kurusha ibindi nubwo n'ibindi byambabaje cyane. Nitwa Gasigwa Leopolo nkaba nkora umwuga wa filime ariko umwuga wanjye wa filime werekeza ku mafilime mpamo cyangwa se filime documentaire nkaba ndiho nkora filime ivuga ku bihaye Imana bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'abishe. Aha ngaha turi rero tugiye kuganira n'umwe mu bihaye Imana ufite umusanzu atanga mu gihugu cy'u Rwanda nkuko muri bubone abenshi baramuzi mvuga ko ari abenshi nuko urubyiruko rwinshi rwamuciye imbere mu bakobwa cyane cyane aratangira twibwira tugirane ikiganiro kigufi. Impamvu ari ikiganiro kigufi si uko aricyo yifuza kuduha ahubwo nuko aricyo gihe afite mwatangira mutwibwira. Nakoze nitwa Helena Naituriki ndumbukira w'umenadine abandi umurezi muri Lycée Notre Dame de Cîteaux. Murakoze nagira ngo mbabaze niba Musenyeri Muvara Felicien mwarigeze mumumenya. Musenyeri Muvara Felicien naramumenye igihe kirekire navuga ko ari n'umuturanyi kuko imisozi tuvukaho twembi isa nirebana yaratuye Murama igihe ntuye mu Kingi kandi twaragenderaniraga. Muzi nk'umupadiri, padiri mwiza ucisha make utuje ukunda abantu ariko cyane cyane akiyoroshya. Abamuzi yabaye hano igihe kirekire kuri Conference Episcopale. Abamuzi twagiye nk'iwabo hari ikintu cyabaye. Abamuzi ni Butare. Murakoze mwatubwira amwe mu mateka muvugwaho yamubayeho mu mwatubwira amwe mu mateka yamubayeho muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo wenda mvuga menshi kuko ntari kumwe nawe ariko ibyo namenye nuko ari Butare yagerageje guhunga. Biragaragara ko agomba kuba yakoze urugendo rurerure nk'abandi Batutsi bose birukanwaga cyangwa bahigwaga ariko numva ko yaguye ku Gisagara abantu batashoboye kumuhisha bihagije akamutsinda mu nzira yerekeza i Burundi. Mbere gatoya yuko Jenoside umuvuduko wa Jenoside wiyongera hagati y'umwaka w'1988 n'1990 hari ibyaba byaramubayeho by'umwihariko waba uzi ku bijyanye na n'ivangura yaba yarakorewe igihe yaragiye kugirwa Musenyeri. Ntabwo nabihagararaho nk'uko ari ivangura ariko abantu benshi niko bakeka kuko ntabuzi cyabaye by'ukuri. Icyo nzi ni uko yari kuba Musenyeri hasigaye igihe gito cyane kitageze no ku minsi itanu batubwira ko atakibaye Musenyeri. Rubanda bavuga yuko we naho barajemo ikintu cy'ubwoko ki ntabwo nabirahirira nta nubwo nanabihakana kuko igihe twarimo cyari igihe kibi gishyushye amarangamutima ari menshi. Gusa icyababaje ni uko twe twari tumwiteze nk'Umusenyeri hanyuma igihe cyo kuba Musenyeri bakatubwira ngo yeguye. Kigaragara nuko ateguye kubwe yatwigeze no kuganira nyuma ntabwo wenda yabivuze cyane nk'imfura itarayimenaga inda ariko ntabwo yeguye kubwe agomba kuba ari umuntu wamutegetse kwegura ariko ntabwo namubajije uwo ari we. Ntanubwo uzi niba yari uwamutegetse kwegura wamenya niba yari umunyapolitike cyangwa yari umupadiri cyangwa yari umusekiteri. Naba mbeshye kuko byaba ari kwivanga hari mu bintu ntigeze menya ariko ntabwo numva abaye n'umunyapolitiki agiye kubikora yabinyuza kubamuyoboraga ni mu ruhe rwego urwo ntabwo namenye urwo arirwo. Ikigaragara ni uko nta munyapolitiki wahabwo nka buri muntu we egura ngo ahite yegura bitanyuze kubamuyobora kandi
abayobozi be baba basenyeri byaba souverain pontife bafite immunité nk'iyundi motorite yabafite byaba bafite inzira zanyu byanyuzemo ese baba barabihuje ese umwe yaba yabisabye undi ni ikibazo buri wese n'uyu munsi akibaza mu bamukundaga Mase murakoze dusoze ikiganiro nagira ngo mbabaze ikintu cyaba cyarababaje kurusha ibindi muri genocide kuri abatutsi Nababajwe n'ibintu byinshi cyane muri genocide ariko nge nababajwe by'umwihariko no kubona ababyeyi ndashaka kuvuga ba mama bashobora kwica uwapfa wese ariko uw'umuntu apfuye aba ari umuntu ugiye ariko kwica umwana nuko n'umubyeyi yica umuntu giye ahantu hitwa ikaremo nabonye umubyeyi w'imyaka nka 25 ahetse umwana mu mugongo atera ucumu umuntu icyo kintu cyambabaje kurusha ibindi nubwo n'ibindi byambabaje cyane murakoze ni iki wabwira abana batoya muri rusange nababwira byinshi abana batoya kimwe n'abakuru nta nubwo tugomba kubwira abato gusa n'abakuru bagitekereza nababwira bimwe muri ibi ngibi urubyiruko muri rusange ubutumwa umuntu yabaha ni urubyiruko nyine barabyiruka bagomba kugira isi nziza mu mibereho yabo mu gihe kiri imbere babonye byinshi bumvise byinshi hari n'abavutse iriya genocide yakorewe abatutsi yararangiye bakabyumva nk'inkuru ariko icyo nababwira nuko ikintu cy'ambere tugomba kubumbatira ari itegeko ry'urukundo nge ndavuga nk'umuntu wabatijwe kandi wihaye Imana ukunda nabo nkorera ari bondera iyo umuntu adakunda ntabwo ashobora gutuma isi igenda neza niba dukangurirwa kubaha ibidukikije ku isi hose no mu Rwanda ikidukijije cy'ambere gikomeye ni umuntu kandi umuntu tuzi twese abemera ko yaremwe mu ishusho y'Imana nta burenganzira na bumwe dufite bwo kumukora w'ikintu cyamubabaza twese dutinya kubabara nundi arabitinya twagombye kurinda icyababaza mugenzi wacu ari we wese nicyo tugomba no kwigisha abana bacu tukabarinda ikintu cyo kwitandukanya tukabwira ko bagomba gushaka ibintu bibahuza bakareba imbere mu cyerekezo bari bamwe cyo kugira ngo bazabiboneze ngasanga rero umuntu yabigisha ikintu cyo gufatana urunana bagafashanya kandi bagafatanya mu bihe byose byaba byiza byaba bidashimishije bose bareba imbere utavuga ngo wowe vaho jyewe ngeho kandi kiza twifuza twiyifuriza n'umuntu akakifuriza undi kiri ibyo numva nakangurira urubyiruko nkongera nkanarukangurira kwigisha abakuru tukiriho kuko abantu uyu munsi barumva kandi bamwe mu bakuru imitima iranangiye twanyuze muri byinshi bibi twabonye ibidutanya twapfuye ubusa abana iyo mbareba imbere yanjye nge mbona bashobora kwigisha abakuru bagahindura imwe mu mitima bagahere ku babyeyi babo no mu miryango yabo niko mbibona icyo nababwira kibanze ubundi nkabasaba ko umwe ko gushyira hamwe bakora ikintu cyabateza imbere bakazabaho neza mu minsi zaza murakoze kuduha umwanya mukaduha n'ikiganiro cyubaka benshi murakoze namwe